Oxygène. Ntabwo kameze. Turebe, oxygène ni iki? Ogisijeni ni umwuka. Carbonique? Ntawo, ni umwuka. Sobanura iyo myuka ukuntu itandukanye. Wese ufite uwuhe? Urebe ko ubishobora. Ahubwo Mana, si ikihe 1000? Nijoro inzovu yadukubise. Oya. Kabondo offside. Ngo yakubise iki? Twari mu kabari, twicaye kuri comptoir, yadukubise. Wa mugabo. Yadukubise. Ari umugabo. Uretse Ceceka. Kigiye kuba ngo ngiye wasuze. Sha, umugabo adukubise umusuzi unuka, ni ukukima. Yagiye kuvuga aranyici. Mbega Inzovu umusuzi. yadukubise Iriya ni kabondo gaze offside. carbonique. Mbega numva base yakubise nk'ijisho. Kabondo offside. Kadombo offside. Kabondo offside. Uriya mugabo Menye. yari iki? Yabidukoreye inzovu. Uriya mugabo. Kabondo offside. Ni iki bita ngwiki mu rurimi ruzima? Nzova yitanga ikirata. Ni gaze Oya. carbonique. Bari kuvuga ngo iki si ngo kabondo. Kabondo Carbonique. offside. Ni bya bindi by'ubura byo mu gakeke. Oya, ni umunuko. Iriya ni gaze carbonique, ni Yagenze ute umunuko. se ubundi aho hantu? Umugabo. Inzovu wabikoze, oya. Inzovu. Yibeshya, umugabo niwe. Oya. Wowe ntukafate. Imbere y'Imana, y'Imana ni njyewe. Shadelfe. Impamvu twageze mu nzu Uhita upfa ako bakabona kanya, uhita upfa ako kanya. Ntapfa sitari Imana. Uretse nawe urisobanura nyuma. Yagenze ute rata Delphine? Nzovu twari twicaranye, akubita akabondo ya mbere, arinuka, kandi nabibonye ko ari we. Ndijijisha neza, akubita iya kabiri. Imana iguhane. Ndijijisha, iya gatatu akabari kose karasohoka. Oya. Tubeshyera umugabo wari utwicaye iruhande. Ariko Manase. nari mbizi. Umugabo mwabeshyeye se? Yiyaza nawe? anasohoka. Umva, Kuko Manase. ntabwo mwambeshyera gutya Mu nisohokeye. izina Ariko ry'Imana nari yo mu mbizi uri ijuru, kubikora. Imana irimo kundeba. Nimba uramusuze, njye wawusuze. Delphi, Imana itiguhana. Delphi, nimba umbeshye, Imana itiguhana nawe. Hari umugabo njya gute? Mbese yakangutse mutari kumwe? Ndarangukontorora. Kotora ndi? Ndagukontora. Tumere umuceri. Hejuru yawe hari Tumene umuceri. radari. Tumere umuceri. Wowe umene, umene. Nkumene. Umene, umene. Kabondo. Umene. Niyo sijya ngo mu gitondo nanywesheje. Eh. Niyo mpamvu nakererewe. Sha, wikwiyemera. Twanakoreshe prudence n'abashaka ko tuzabana cyangwa babyumva, nibashaka bazanyanga, ariko kamwe mu gitondo nkoreshe prudence. Kamasegonda angahe? Kugira ngo utanyanduza sida. Icyo nshimira Imana, ngo reka uburiri bwawe, nanjye ndaraka ubwanjye. Ariko uranyishyura 10 ryanjye rya lodge. Ni lodge nyine nakodesheje. Reka tubasuhuza nanone, abakunzi ba Pasta Manase, abakunzi ba Delphine ndetse abakunzi ba Nzovu y'Imirindi. Iteka ryose wo muri kumwe tumenya ngo impamvu ni iyihe, sibyo? Chéri wanjye. Twamenyeye gutamikwa, twamenyeye abatubaza, abakunzi bacu bakatubaza ibibazo. None mwageze ubwo mujya mubazwa n'ibibazo bifite imbaraga. Hagati ya Nyanza Delphine hari ibibazo birimo se? Ntabyo mbabaza. Byarangiye. Delphine yaranambujije. Ubwo amafaranga yasubiye ku mukire. Yasubiye, uzigeze amuvaho. Harasubira Ariko wa itavuyeyo. mupapa, mbanje kugusuhuza. Aka kwazi ibibazo bishoboka. Uri umudiaspora, ufite ubwenge. Nzovu. Eh? Hari ibyo yari yambwiye nza kubaza kimwe ntabwo Icyanjye, nyibuka neza. Kanyikubaza ubundi ntabwo nta Reka kibazo tubanze nta tumare nk'iminota nk'ingahe tuganira, tuganiriza abakunzi bacu. Yego. Icyo mbabwiye, icyo dushaka ni aba sub, share na comment. Nimba nicanye na Delphine. na n'uyu muhiri, ngiye nta kibazo. Muhiri? Icyo Abujanye tubasa n'umuhirimbiri. Umuhirimbiri, uri umuhirimbiri. Uri umuhiri. Aho se ya nkovu yarakize hano? Wa mugabo yarakuhitanye sha, uzwi inkovu itagikira amaraso, urayibuka? Ndayibuka. Arayibuka se, bayinteye hari. Uriya mugabo ariko ntabwo mwasubiranye. Twarasubiranye. Viye bare, ntabwo mwasubiranye. Nabo bamaze kumuhamagara. Ibintu mwamukoreye. Ibigeze twamukoreye. Ariko Manase, wibaze indaya zose zikaritse zikwata. Ariko kuki wita abantu indaya? Umuntu w'umugabo. Wajya wita indaya iyo warayeho, ukareka kwita abantu bose indaya. Ese wamugana ibintu Ese kuki ubikunda? Sinakurayeho se? Vuga nge rero warayeho, wivuga ngo indaya zose zikaritsiye Reka zose pe. wazirayeho. Ziriya ndaya mwegeranye, kandi ndebe indaya narayeho. Oya, Tujya zose ibintu Abo nta n'imwe. Abandi bafite ibyo bigamba, urigamba ibyo. Abandi Ariko barigamba barigamba. ibibanza. Ah, genda. Urigamba indaya. Ni nka Cyakora uri ni nka ikihoni. biriya bintu wagiye kuvuga ngo ufite ibibanza bitatu, bifite? Oya, navuze ko ufite ikibanza kimwe, nta bibanza Nawe bitatu ririrwa bisakuza ngo Nasakuza. njyewe ngo urashaka kuzamvanaho ikibanza, ngo kikongera kubanza bingahe? Ariko se Nzovu, uremeye ko Delphine yaguze ubutaka mu buzima bubi yari abayemo? Urabizi nibura? Ashobora kuba wenda arayibye. Ariko nyine yarahaguze. Yari Yarakiguze. amasaziro. Yarakiguze ahantu bita ntuza ku Muyumbo, nimba ari ku Muyumbo. N'ejo bundi twaganira, yambwiye se: "Nzovu, wanshakiye miliyoni 2 nkakiguha." Okay Nzovu, hanyuma rero. Ajya ambwira ngo hari isomo agiye akura muri ba Yvette, niyo musabye imbabazi, yemera ikosa nyuma y'urushyi, yewe gushaka n'uburyo n'ukuntu yahura na Fiyete, nawe akamusaba imbabazi. Ibintu bivugaho iki wowe? Nzovu azahora asaba imbabazi kugeza gupfa kwe, kuko umunwa we ntawe ukotorora. Nzovu niba mwararyamanye akakubonana n'umuntu, ahita atanguranwa ngo narabasigiye, ngo narakurongoye. Bigatuma Kandi ibyo mutimba. bintu hari umukobwa utaba uri proud yabyo. Kumva guhura na Nzovu reka ntabwo ari ibintu bishimishije. Akasha. Biri sérieux ku mukobwa wawe wiyubashye, uretse twe wafatiranye ukadufatirana tukiva mu byaro, tugifite inzara y'amafaranga. Oya. Umukobwa witeje imbere. Uva mu byaro, tuvugishe ukuri, kano urabeshya. Mva mu Bugesera. Tumenyana hari wari uvuye mu byaro, ahubwo wari uvuye kugororwa. Ariko ni mu cyaro mu Bugesera, nari maze imyaka 2 ntakora ku mafaranga. Mbere ntabwo twavuganaga. Wagombaga kunshuka bikemera, kuko nanjye nari mfite inyota y'amafaranga. Ibaze umaze imyaka 2 udakora no ku giceri cy'100, umuntu akavuga ngo ndaguha 20,000, wabyanga? Byagorana. Nagize ngo 20,000 wowe? Wampaye 15. Urabeshya. Mbikwibutse uyu munsi wabimpaye, duhita tujya no mu itsinda, umpa n'10,000 byo gutega njya kuzana umwana ishyorongi. Wowe Ngusigira n'urufunguzo, wowe uragira. ngusiga mu nzu, umungurira n'amabiswi yo kumushyira, uzi ko aragumayo, ahubwo ubutunguru ubonye muzanye. Wansigiye urufunguzo rw'iwawe? Sinarugusigiye, Jeannette wakose akaza kurukwaka. Defe, ni ukuri ko mwebwe muragira. Reka mbikwibutse neza. Agenda. Reka mbikwibutse neza. Hari Waraje waranguriye, hari uraza urara iwanjye, nabwo ati ariko nubwo uraye iwanjye, mu gitondo ufite gahunda yo kujya Ishyorongi, mpa 10 rya tike, urarimpa. Nabwo ati noneho ngenda ndagiye, siga rya mumotari yaje kuntora mu rugo anjyana Ishyorongi, usiga mu rugo. Nabwo ati nuza kubyuka urufunguzo Jeannette ankingire. Waguze amabiswi ane na jus ngo nshyire umwana Mwaze mureka Ishyorongi. kugereka ariko. Mpita muzana, majije kumuzana waraje uza no kumusuhuza, abantu bahita bidoga. Nyiramenyo aravuga ngo yenda wondera umwana, ndabona bamuzanye yarananutse. Iryo jambo ryaravuzwe, ndabizi. None se ko Barambwiye ngo ninjye Wowe umunsi kondora wa mbere mwahuye umwana. urawibuka wowe? Baravuze ngo ninjye Impamvu We kondora. ntawibuka ntawibuka. urabizi, ni uko bwari ubwa mbere ugiye muri ibyo bintu. Buri mpamvu atawibuka, yari imikingo myinshi asanzwe asimbuka. Ngenda byibuka. Nzovu. Noneho njyewe Nzovu twarahuye pe, nimba ari umuntu wa mbere nakundaga nanubahaga, nakuba nanakwitangira nkanapfa, ni Nzovu. None kuri ubu ko waje kumutenguha? Uzi impamvu Kuva se? kwamukama ukamucumuriza mpaka umurunduye. Nzovu naramukundaga, nanamwitangira. Nanone ikintu cyambabazaga ni ugusesakura kwe. Ese reka nkubwire, nawe abakobwa urazi ukuntu duteye, cyangwa abagore batwicaze, turi abagore batanu, twese wabonye buri wese aranyweye, aranyweye, aranyweye amafaranga ushushanyije kuryama iwanjye. Ese ninjye ufashe imfubyi n'abapfakazi? Njye ntabwo ndi Yesu. Ikindi, Nzovu ntumugira inama yo kwiyogoshesha ariko. Ni umushehe yiyogoshesheje, ari njye wabimubwiye na nijoro nabimbwe na bwa Nzovu wagiye kwiyogoshesha, Ajya kwiyogoshesha. ukajya mu kazi umeze neza, ngo ndakwiyamye wandaya we. Ngo uzi ko unantuka, maze nuko njye ntagira umujinya, kuko mba numva n'ubundi. Ayozi buriya. Ariko narabonye umujinya wanjye rimwe, nkabwira ati n'umunsi Mu wongera bagore kunyita indaya. nabanye nabo, telefone uzi ari mu kabari turi kumwe, aba yikarakasa, akizengurutsa ubugufi yabwiwe, akajya gushakishwa hirya no Gasongo hino. wamwumvise? Sibyo? Sa mugani uramusumba. Mbona we. Inde? Uramusumbuye. Twenda kureshya. Niyo kuvuga ngo yikarakasa mu bugufi bwiwe. Delphine. Ariko nzaguca amazi. Noneho nijoro Umunyakenya yampamagaye ngo dutahane, nzafata yivumbura ngo iyo yari kuguha ndayaguhaga, ariko ntuve hano we. Oya we. Umunyakenya. Iyo nimero Yari ari yiza muri na telefone Majerwa se? nyikwereke. Yihorere, yihorere, ati si ngombwa. Ah. Nzovu yasavuga ngo iki? Nese, Nagiye kwitabira nyuma njya amafaranga mu bwiherero. y'amanyakenya ko ari hejuru, nimba ngende nakwemereye 10 inda. Ntajya wanyemera, wemeye ko ujya ufata nawe gisodomu ukaryamamo. Akasha, ibaze umunyakenya. Wumvise bampamagaye kuri Ifaranga phone. ry'Abanyakenya Data riri neza hejuru. wari umpamagaye nabwo ati Iryacu. nzofata moto utahe. Ajya. Muvuye kuvugana n'abagabo ngo ntabwo nta handi arari iwawe, ariko ku micumuro ari imwe. Abagore. Abahe bagore? Reka mbikwe, Delphine. Ako ukajya wiyemera ku Mwebwe bantu bitewe n'akazi mukora, pfu nawe, bitewe n'akazi mukora, tugende. Afata Akahe kazi bakora se? Amukonjesha. Afata telefoni akakujijisha, Arahennye. akagenda gutya muri toilette ngo akwereke ko hari undi mugabo umukeneye, Wajya utumuka kugira ngo asanga ugukeneye. agukame, akajya ngo aro. Uzahora gukamura inka. Abagore Abagore bafite akana ubwenge, kakugiyeho. bafite ubwenge, mana. Bagukama. Nkwereke saa 5 umuntu twavuganaga igihe wikarakasaka ngo ntaho nkigiye. Nese kuki utagiye kuryamana nawe, tukaba ari njye turarana? Ariko nta kintu nakumariye. Cyo nshimira Imana ngo reka uburiri bwawe, nanjye ndaraka ubwanjye. Ariko uranyishyura 10 ryanjye rya lodge. Ni lodge nyine nakodesheje, Ayiwe bityo ko we. imfunguzo nazitaye. Nzovu, hanyuma kuki utiyogoshesha nyine? Yego, hata mumbarize mpora mbimubwira. Umusatsi mwinshi. Muze, iyo wiyogoshesheje Kuko nibwo uba umwana hari wagasaza we. umugabo unyogosha Genda wa musaza, ahantu hose ntabwo wahiyogoshesha. ukora mu mujyi Iyi nzehe bita mwajye muri mwigira inama. Salon Apfa caca. Oxygen. Ntabwo kameze. Turebe, oxygen ni iki? Ogisijeni ni umwuka. Carbonique? Ntawo, ni umwuka. Sobanura iyo myuka ukuntu itandukanye. Wese ufite uwuhe? Urebe ko ubishobora. Ahubwo ni Mana, sinshyiraho 1000. Nijoro inzovu yadukubise Oya. kabondo offside. Ngo yakubise iki? Twari mu kabari, twicaye kuri comptoir, yadukubite. Wa mugabo yadukubise. ari umugabo. Uretse Ceceka. Kigiye kuba ngo njye wasuze. Sha, umugabo adukubise umusuzi unuka, ni ukukima. Yagiye kuvuga aranyici. Mbega Inzovu umusuzi. yadukubise Iriya ni kabondo gaze offside. carbonique. Reka numva base yakubise nk'iki? Kabondo offside. Kadombo offside. Kabondo offside. Uriya mugabo Nini? yari iki? Yabidukoreye inzovu. Uriya mugabo. Kabondo offside. Ni iki bita ngwiki mu rurimi ruzima? Nzovu ayitanga ikirata. Ni gaze Oya. carbonique. Uri kuvuga ngo iki? Ngo kabondo. Kabondo Carbonique. offside. Ni bya bindi by'uburaya byo mu gakeke. Oya, ni umunuko. Iriya ni gaze carbonique, ni Byagenze ute umunuko. se ubundi aho hantu? Umugabo. Inzovu wabikoze, oya. Inzovu. Yibeshya, umugabo niwe. Oya. Wowe ntukafate. Imana, Imana ni njyewe. Sha Delphi, Impamvu twageze uhita mu nzu upfa ako bakabona kanya, uhita upfa ako kanya. Ntapfa sitari Imana. Nzovu, uretse nawe urisobanura nyuma. Byagenze ute rata, Delphine? Nzovu twari twicaranye, akubita akabondo ya mbere, arinuka kandi nabibonye ko ari we. Ndijijisha neza, akubita iya kabiri. Imana iguhane. Ndijijisha, iya gatatu akabari kose karasohoka. Oya. Tubeshyera umugabo wari utwicaye iruhande. Ariko Arabimenya. Manase. yari mbizi. Umugabo mwabeshyeye se? Yaza anasohoka. Umva, Kuko Manase. ntabwo mwambeshyera gutya Mu nisohokeye. izina Ariko ry'Imana yari yo mu mbizi uri ijuru, kubikora. Imana irimo kundeba, nimba uramusuze njye wawusuze. Delphi, Imana itiguhana. Delphi, nimba umbeshye, Imana itiguhana nawe. Hari umugabo, urabona njye nari nicaye gutya, Niwe, Delphi nanyegereye gutya. Wavuze uretse twumve ariko. Delphine nawe yayegeranye n'uwo mugabo. Ni ukuri ko mu ijuru uriya mugani wawusuze. Nimba njye wawusuze, Mana ntuzambabarire. Sibyo? Wowe Nzovu, ko wari udasanzwe. Ni kabondo. Hajya bahita kabondo Nasura offside. musuzi ngenda rye. Ayiwewe! Ni uw'abantu batarya. Uriya musuzi n'ubundi. wanukaga, uzi ko abantu bashatse kuruka. Cyakora umutipe yari iki? Ahubwo wari wariye iki wowe nkubaze? N'utubenzi n'amara yaboze. Wowe wari wariye iki nkubaze? Adefeno wanuka zano ngo mbeshye, ni izina ry'Imana mu ijuru, Defe, Imana iguhane. Muri uri gusa. Ibi ntakorera nijoro. Murana mu kintu mubuza byose. Mwese ko wenda turebe da ko nawusuze mu kabari, ko twatanye tukajya kuryamana. Ntabwo najyamanye nawe. Naraye ukwanjye, urara ukwawe. Nzovu kandi avuga ngo impamvu mutanararanye ngo yakwepa. Natinye ibyo bintu. Iriya kabondo. Ejo nuko Noneho tuya tubica ku ruhande, twararanye ku buriri bumwe. Uzabaze wowe rero, ntubizi, ndakubikira wamara gusinzira nkigendera. Ukajya he? Mwabanje kuryama, uragenda nyuma. Buriya nawe kuwa gatanu sinakubikiriye nkahita njya mu cyumba Sodoma. Wowe usinzira nk'agahinja mani. Nk'agahinja gute? Mbese yakangutse mutari kumwe? Ndarangukontorora. Kotora ndi? Ndagukontora. Tumere umuceri. Hejuru yawe hari Tumene umuceri. radari. Tumere umuceri. Wowe umene, umene. Nkumene. Umene, umene, umene. Yayidukwikiye ariko yamaze banyweye yayijyanye. None se ngo mu gitondo nanywesheje, niyo mpamvu nakererewe. Sha, wikwiyemera. Twanakoresheje Prudence, nibwo twari tumaze iminsi ingahe twipimishije. Nakoresheje Prudence, nakoze kamwe kone. Wagakoze cyangwa wakabuze? Nta sha. Nanjye ndi umunyakuri kubaho, wayambaye ndakwima. Imana iguhane. Impane kuri atanu se? Sawa. Impane pe, ntabwo ndi So, kubeshya n'imbere y'Imana. Imana iguhane. Nese Impane- kumwishyuza yiki? Ndi kumwishyuza uburaro. Manase. Aho yaraye. Kwanza mvuge nti. Turarahiye, Mana ishobora byose. Delphine, Ninde? Ntabwo apfukamye nkagusengera aha. Mana ishobora byose. Yapfukamye nijoro, ndamusengera. Mvugisha ukuri. Ararira. N'abashaka Bajya bati, "Mana, hirya." N'abashaka ko tuzabana cyane babyumva, nibashaka bazanyanga, ariko nakumwe mu gitondo nkoresheje prudence. Kamasegonda angahe? Kugira ngo utanyanduza sida. Ego sha, si ubwanjye nawe ninde usa na sida? Sida wagiye kuyihigahiga umukobwa Ngo sida wacu. nagiye kuyihigahiga? Ari ahantu umukobwa wacu yanyaye mu ndobo, anyara ku ruhande hafi ya matora yacu, inka Uzi kuri izamuka. ikigo ry'iko ari njye wahanyaye? Ni wowe se? Kubeshya niki? Ariko wavanye prudence ku musego wanjye. Ngomba kugusegura. Mu gitondo. Prudence kuko usa nazo. Ahambira abagore bariyemera rero, baza kubibi. Ese nk'uyu utamuseguye Prudence wamusegura iki? Agenda mwebwe muraza. Kagenda jya mu Kagera. Kagenda. Njye nimba twanabikoze ntabyo nzi ko nta Genda. kintu numvise. Icyahese. Aha. Nzi ufite icyo utanga. Akobesha. Ariko se burya mwakoze Mwemwe. amayeri? Yaheze ko kaba kiyemera, akantu ushaka ariyemera. Aka kariyemera, ngiye kubakatira. Ziba. Mwese ziba. Wowe ufite Ega ubwenge niwowe bwo ufite gukatira abandi. Wowe niwe ufite ahantu haziba, njye se ndahafite? Ibaze buriya bavuga yuko njye Wowe ufite indangagaciro, mbwira indangagaciro 5. Nizi Nta ko n'imwe. ngura cyawe iki. Ndashyiraho 2000. Bishyireho bihe Manase. Ndabimuha. Okay, ndabiguha ayi. Vuga indangagaciro 5 Zikuranga. ziranga Umunyarwanda. Ziranga Umunyarwanda mwiza muzima. Zivuge. Uturemo nk'imwe ba. Iya mbere, kirazira. Kirazira ntabwo ari indangagaciro. Zirimo. Indangagaciro oya. Eh, Nzovu. zirimo. Sawa. Banza wumve. Habaho indangagaciro na kirazira. Mubwire indangagaciro ni njyewe. byiza umuntu aba akora. Ndakubwiye ngo mbwira indangagaciro Naho kirazira 5 ni ibyo umuntu ziranga aba aziririza. Umunyarwanda. Tubwire indangagaciro. Umva. Nose uri intore? Intore se ni Yarayivuze se? indangagaciro? Ndi Oya, kuba intore. umuntu yaba intore ni buri mu ndangagaciro nta Kandi kibazo. intore Tubyemere. yishakira Reka turebe. inzira n'igisubizo. Nakubwiye indangagaciro. Ntacyo, reka twemere ko intore nyayo Uyu nguyu kugira ngo abyigishwe ifite izo ndangagaciro Uyu ndetse yarafunzwe. Wivuge, ndakwiyabye. Tubwire Nzovu indangagaciro Vuga zikuranga. indangagaciro 5 zikuranga nk'Umunyarwanda. Kwifata neza. Gufata neza cyangwa ufatwa neza. Indi? Wowe Kudahemuka. Ntuhemuka. Nujya Nzovu ngo ntajya ahemuka. Mbobo. Ni umuhemu mubi ahubwo. Nzovu ntabwo ujya uhemuka. Uyu si ngiye kumwishyura 10,000 byiwe. Okay, gatatu. Turi gatatu, reka turebe. Nkubwiye 5, nkubwiye 14 wari kuzishobora. Basi urazifite we wanjije we. Okay, Nzovu, Ngeze tubwire kirazira wambajije noneho. 5 nkazikubwira. Natubwire kirazira. Nzovu, uziririza iki wowe muri kirazira ziranga Abanyarwanda? Wowe uziririza izihe? Nta n'imwe. Uyu nguyu ni umuhiri. Kudahemuka, uwo muhiri ni wowe. Kirazira kudahemuka. Wowe uri umuhiri. Nzovu, muretse mubaze, kirazira kudahemuka. Kudahemuka kirazira, hazira ikizira ni uguhemuka. Kudahemuka so urabiziriza gute? Ega uzi impamvu se? Uzi impamvu? Nawe wabonye ubaza. Azizi yarigishije. Narize nyine. Warafunzwe Njye narazi genda. njye Ariko njye sinafunzwe. sinafunzwe, Sindafungwa na rimwe. nta hantu Njye nigeze. n'abagorowe sinafunzwe. Waragorowe. Nzovu. Hari ahantu handitse ko Urabona, nafunzwe? Iba byabera iwanyu birangiza bije hano mukanivamo mukanagaragaza Aka ko kano muri intore. kanyoni. Si izi ngizi se? Nuko birangira nta n'isomo ukuyemo. Akase aka nzakarya amafaranga paka karundutse. Ibintu twabikoze Sindaba nijoro. kicaye aha. Amfatira telefone ye. Nzajya nyarya kandi nta gaciro nzigera nguha. Karyo muriro. Ndanabikwibwiriye. Watangiye kwigana Esther. Wenye wivu wejinyonga. Niyo mpamvu Nyashi we zanjye. na Esther. Njye na Akana Esther komeza. iki? Nzovu, nzakurya mpaka nshaka urunduke. Kandi sinzigera nkuha Ntabwo agaciro. uzongera kundi. Akira. Akira. Nuzi iwanjye nzahamagare. Wahamagaye iki? Saa cyenda ntiwahamagaye? Nyine nzahamagare nuza ndi kugukama. Unywa amase, mfite amabere bakamagambirwa. Ngeze ko ndagutereta ngenda vuga. Mbese ngenda gutereta? Urancaga. Nako Esther yakavugwa. Aha. Uzi ko mu bagore naryamanye nabo uriwe mugufi uvamo? Bintwaye iki se kuba ndi Ni nawe mugufi? kurya menshi ariko. Ng'urutonde. Mama Yitwa Burino Ubugeze- buriya aransumbara. Ng'urutonde. Uriya w'indera. Ceceka, mama kwe. Reka- Ntabwo gusumba. Aransumba. Bose baransumba, ndabyemera. Yashatse kugukura. Kutabajyamo. Urutonde, Tondora twumve. Ntujya n'umucaho ndakwibutsa. Mama w'abana reka tumureke. No, wowe mwihorere ni Mama nyakubahwa. Queen Esther, Esther ni igishongo gisa neza. Uretse uyimuvugaho ibintu tangira, uretse uyimubwira ikintu umuvuzeho. Duhere kuri Esa. Mama Queen, here kuri Mama Queen. Uretse uhita uvuga Queen. ibintu bimuranga mu ijambo rimwe. Bimuranga. Mama Queen, Mama Queen, iyo nza kwemera tugakomezanya cyaguya gute, ni uko nagiye mu bagore benshi akazankubita. Ubwo ndahita nkurikizaho Esther. Ni igishongore. Esther, nubwo twabanye, ni igishongore, nta rukundo agira, ntabwo ankunda. Gatatu, ndakurikiza Mutoni wa Rehema. Yesu. Mutoni. Wajyaga kuvuga amazina ya ba nyina w'abantu arugoryiwe. Mutoni nawe twiye kuba inshuti. Manager. Atinya aba manager wanjye, atinya Mama Queen. Kane. Nyiramenyo. Esther. Nyiramenyo ni umujura. Mutoni wa Sodoma, Alice, Kerema, Mama Burino, waza nk'abakuvugira nibura nawe urabazi rati. Mama Shafi nawe iryo zina barajyaga barivuga. Mama Shafi afite umugore, afite umugabo. Afite umugore. Afite umugabo, mujye mumureke. Si wowe ejo wiriwe se we na Ivete? Nanone. Yiriwe kwa Ive we, ariko Ifite gahunda ni ukumukama nanone, ntabwo ari kumukunda. Ntabwo Oya. yitanga. Ubu ni ugukama, uyu mutwe ni munini, tuzakama paka uyonze ungane gutya nk'aka maze gapfusi. Nk'uwivubi se? Turahari natwe. Nzovu, wabyumvise ngoza gukama mpaka urundutse umutwe unganye nk'uwivubi. Turahari. Wese Ntazi ko tutabivuga adahari. Yakamwe ni iki? Ntabwo tubivuga udahari, tubivuga uhari. Wese wakamwe ni iki? Yego ye. Nzovu, ngoza gukama mpaka umutwe Ari wawe nta n'icyubahiro. unganye nk'agatwe k'ikaramu. Agapengeri. Nzovu, kuki baba bakurabuye ntubyumve? Iyo usagira mu mutwe ni hafi, afite ubwenge hafi ya ntama. Nta yarabafata. N'izi nkweto nshaka nazimwambura nkagenda arizo nambaye. Urabeshya. Ari zanjye njye waziguze. Naza nzifate mu Izi nzu nkweto iwawe. Naziguze Ivete, niwe wazimpaye, ndamwishyura. Ahubwo Wowe si tuzagukama. kuyamuha, nta kintu Ivete araguhera ubuntu. Kikize. Ariko Ivete atandukanye n'abagore mana. Ateze kubera ko afite urushyi rwiza ariko. Ivete, ndagusuje mu izina rya Yesu Kristu, ndagukunda chérie wanjye. Wabonye Ivete Ahubwo ashuje. ukeneye ibigori. Kagorwa n'inda. Aho iyo nda yawe wayigabanyije? Ndatwite, ubyibuke, ikintu cyose Ngo mba aramwite ako. Ariko mugani we. Iyo nda, iyo nda. Utwite umuyaga. Oya, igize abiri. Amaki. Amezi. Cyo ni amezi. N'igihe ngira muri 5 nzajya nambara ibirungo by'ibimariniyeri. Esther, Ntabwo turya ibigori. aho uri hose ntabwo turi kumwe. Inda ya Delphine, umwana muzaho uzamurera, uzaba uri mu Niwe kaga. mugiye kubana. Ye, reba hano wanjijiwe, tuvugane. Njye ndijije. Uwo mwana uzamurera. Njyewe wasanga nta n'uhari. Nzovu, turirimbire rero, shaka ari mu ndirimbira wowe ubwawe. Mbaye kabwera Sha, uri mu nayo. nzu y'icyumba kimwe, mbaye kabwera, inzovu Si yawe ufite? nsigaye nkubitwa, mbaye kabwera. Akabyiniro ntabwo ukubise. Delphine arankubita, mbaye kabwera. Umunsi nagukubise ntuzabivuga. Reka tugane ku musozi w'iki kiganiro. Nzovu, baba bakubwirije ukuri bakanakurabura umugani, ariko ntabwo ujya Njye wumva. Mbisubiramo sa mbyumva, nzamurya paka umutwe unganye gutya, sura ko ari munini, kandi sinzigera Uranjye nanamubaha. se uba Esther? Ntabwo azakurya mpaka kurunduye, ntazigera anakubaha rero. Menye Agapfa ubwenge kaburiwe n'iki? Ni impongo. Sawa. Sawa.